usibye ko usanga abantu bashaka kubesha ariko icyo bananiwe guhindura icyo twita noneho bishaka ababirigi bavuga no tugiye kuhakata habe Kongo abashefu barabyanga abatware b'umwami barabyanga babyanze bara ababirigi bararakara bavuga ngo ni mu byanga turabakuraho ubushefu tubuha abahundi nuko byagenze umuntu avuga ko hari ahantu atari u Rwanda kuko ndi kugendera ngo ahahoze hitwa Ngoma hakiri mu Rwanda so hari abandi bantu babipinga bavuga hano ntago habaye mu Rwanda so natangire ku mazina nerekana ko habaye mu Rwanda kuko mbere y'ayo mazina nta yandi mazina yabayeho yo mu Gihunde yo mu Kindandi cyangwa mu rundi rurimi na hantu habakurambere bacu bahaye amazina abahunde batari baza kuko iyo tuza kubahasanga twari gusanga andi mazina yo mu rurimi rwabo wenda niba batubwira ko kera bavugaga ikinyarwanda abo bahunde n'abandandi so Goma niyo Ngoma ku Ngoma y'umwami kera nko numvishe abadutangiye bavuga ukuntu amateka ya Goma kandi na yukuri kuko hari umumama wacu wahariya mu byahi twitaga mushambokazi ni mama w'inshuti yanjye bita Murashi so mushambokazi numvaga mbwira amateka avuga ko hariya bita Lac Vert ririya riba ni ryabo bahitaga kuri barya nyirabikari nuko bitaga iriya Lac Vert nuko yitwaga ngo kuri barya nyirabikari so bikari yari umutware waho ngaho n'umugore we nyirabikari ariho uwo mudamu twitaga mushambokazi akomoka mu uwo muryango so ndashaka gukurikiza topic amateka y'umujyi wa Goma ahahoze hitwa Ngoma hakiri mu Rwanda nge nibanda cyane nka hotore mu bitabu ariko hari ibindi bitabu nka bya Vansina ugasanga akoresha amarangamutima agashaka guhisha amateka ariko kiriya gitabu gifite amapaje ageze kuri 700 cya Le Royaume Amito Centre de l'Afrique uriya mugabo we avugisha ukuri d'une façon ou d'une autre ugasanga na mateka kabisa yanditse nyayo so benshi uyu munsi cyane cyane abakongomani bakure babandi batazi amateka ya hani wacu usanga bashaka kuyacurika wenda kubera urwango wenda kubera intereza za politike ariko uyu munsi duhuriye hano kugira ngo tuvuge kwa ayo mateka nyayo nkatwe abakomoka aho ngaho burya usanga bita abantu abanyarwanda bakavuga ko twe tudakomoka aho ngaho ariko abo bose abahunde abandandi n'abandi bose barahadusanze basanga kandi dukomeye ku buryo baje bari nk'abagaragu bacu baradukoreraga bakoreraga abakurambere bacu amateka yerekana neza yuko aho ngaho Igoma na Kivu yose ari iwacu nkatwe abanyafurika tuza amateka neza y'ahantu kugira ngo umenye les autochtones banyiri butaka abasangwa butaka umenya banyira ahantu ukurikije amazina imisozi, imigezi, imihanda,
yama village nama grupema twita amazina y'ahantu dukurikije sans icyo bitango ni goma cyari ngoma usibye ko usanga abantu bashaka kubesha ariko icyo bananiwe guhindura icyo twita Kivu. Kivu niyo province tubamo na niyo goma ibamo. Kivu ni kintu kiva, ikintu kiva mu amazi, ikiva nicyo cyabaye ikivu. Yego rwose nk'uko bavuga umuvu. Umuvu nicyo Kivu na nubu hitwa Kivu. So ugasanga amazina y'ahantu hose nk'uko abandi basobanuye za Birere, za Mugunga, ibyo ni bya hano ejo bundi. Nge ntangire kuri Kivu gusa, iyo ni fact ya mbere ko aho hantu harahacu twebwe abavuga ikinyarwanda cyangwa abarwandofone cyangwa tuvuge mu Rwanda. Kivu ntago ari igiswahili, reka reka tujye noneho ku misozi, kuko nta musozi wenda bahinduye ibindi ariko bananiwe guhindura icyo Kivu. Kandi ubajije abantu ngo mbese uyu mugezi iki Kivu twise Kivu kitwaga gute mbere yuko n'abazungu mutubwira kandi kazina ntarindi zina babona, wababaza none se Kivu bisobanuye iki? Ni mu Gihunde, ni mu Kindandi, ni muri Ngara? Ntibabimenya, bumva gusa ngo Kivu. Twinjire kuri Nyiragongo. Nyiragongo ni umusozi ufite imyaka n'imyaka n'imyaka. Mbere yuko yitwa Nyiragongo, ubajije abo bantu biyita ko aribo bakavukire, ukababaza none se basogokuruza banyu uyu musozi ko uyu munsi witwa Nyiragongo, namwe murabyemeza ko witwa Nyiragongo? Kera witwaga ngo iki? Nta zina babona. Okay, niba yitwaga Nyiragongo kuva kera Imana irema uwo musozi icyo kirunga, none Nyiragongo bisobanuye iki? Ntago babona. Ugasanga mu bindi bitabo ngo ni Nawongo, kandi ntaho bihuriye. Nyiragongo abakurambere bacu bayise Nyiragongo bakurikije cya kigongo batumuraga kitabi. Ukuntu gisohora umwotsi kira kigongo kibirenga, ukuntu bakurura kigasohora umwotsi, babonaga icyo gisozi nacyo gitumuka mu mwotsi, bahita bakita ikigongo. Noneho kitwa Nyiragongo. So hari n'indi handi hantu nka za Rugari, nka za Rumarangabo, nka za burya kiwanja bita kiwanja, yitwaga Buturande. Hago yitwaga kiwanja, yitwaga Buturande. Kiwanja yaje gufata izina rya kiwanja umunsi bagiye kubaka yo kariya ka aerodrome, niho bahise bahita kiwanja. Ku kiwanja kuri aeroporo ariko hitwaga Buturande. Iyo niyo quartier ya mbere ya kiwanja na nubira cyabaho bayita Buturande. Buturande ni Kinyarwanda. Ninde utuye aho ngaho? Hatuye nde? Buturande. Iryo niryo zina rya kiwanja, tutavuze za Rucuru nindi n'ahandi hantu, za Karengera, za Hehe, za Rugari, za Tongo. Urumva ko ibyo bice byose ni wacu, ni misozi y'abakurambere bacu, ntabwo ari mu Kindandi. Noneho icy'ingenzi cyane, kuko iyo abaturage bariho bari bafite abayobozi, kandi buri muyobozi hari abatware, hakabaho n'umwami. Uyu munsi usanga izina bita umuntu ukuriye sheferi bamwita mwami. Hari iwacu muri Kongo, muri Est, muri Nord Kivu na Sud Kivu, ukumva ngo mwami wa Barega, mwami wa Bashi, mwami wa Bahunde, mwami. None nkabaza abantu, mwami ni ruhe rurimi? Ugasanga abantu bavuga ngo
agashaka kuvuga ngo ni igiswahili cyangwa igihunde abwa reka reka mwami ni umutware cyangwa umuyobozi ariko icyo ni ikinyarwanda kuko mu giswahili ni ukuvuga ngo sultani cyangwa mufalme icyo ni igiswahili ariko umwami ni wa wundi wimye ingoma ni we mwami umwami yimye kwima ingoma noneho kuki batita bariya bami babo mufalme wa bahunde mufalme cyangwa sultani ako bakita umwami ugasanga mwami ni kinyarwanda kuko babisanze aho ngaho nkuko madame yabivuze hano Benny yavuze ko baje kutunyaga baratunyaga ariko iryo zina iyo titre iguma aho ngaho niba bayibagiwe kubihindura ngo bajye babivuga wenda mu giswahili ariko byasigaye gutyo mwami ntago ari igihunde ntago ari ikindandi kuki babita ngo mwami wa bashu mwami wa barega mwami wa bahundi nuko basanze iryo zina ry'abami ry'ubwami ribaho so twebwe twabaye aho ngaho kuva na kera cyane njyewe njya provinga abantu ko bajya bavuga ngo twaje muri conquête ngo aho hantu harahabandandi harahabahunde ngo mwebwe mwaje ababirigi ari bo babazanye muri 1937 igihe cy'abatransplanté nabwiye reka hari vague enye z'abavuga ikinyarwanda zaciye hariya muri Kivu mu mateka haraba autochtone bavuga ikinyarwanda banyiri butaka ari twebwe hakabaho abatransplanté ababirigi bazanye mu za 37 hakabaho abarefije bo muri 59 hakabaho abandi barefije bo muri 1994 ariko kera aba autochtone babagaho babanyarwanda banyiri butaka umundandi adahari umuhunda adahari umushi adahari hari na bari abarega twitaga ngo babitaga kuko bavugaga indimi zitumva n'abaryoko baryaga abantu abahunde bahunga bavuye mu mashamba kure bahunga bari abaryoko babarega nuko abahunde baje begera ibi bice ariko macumu yafashije abo bahunde nyine atsinda abo baryoko babarega mu icyo gitabo cya Le Royaume Amite uzasoma ibyo bintu byose birimo ngiye nkereka abantu ko hari ahantu n'ahantu hacu kuva na kera abakongomani n'abanyamateka b'abakongomani bemera ko Los de Chango ifite imyaka irenga ibihumbi 25 cyangwa ibihumbi 30 30,000 urumva ko 30,000 bemera ko Los de Chango iyo Os de Chango abantu bumva ngo Los de Chango bakayita izina ariko ni ukuvuga ngo igufa ryatoraguwe ahantu hitwa Ishango Ishango ntago ari izina ry'igiswahili mu kinyarwanda tuvuga ngo ikigali igoma imasisi irucuru dushaka kwerekana ahantu aho hantu hitwaga Shango aho iryo ni izina ry'umuntu witwaga Shango rya Rurenge wo Shango rya Rurenge yari umuntu wahaye umwami w'u Rwanda ibanga ryabo bantu babagaho hafi umwami arabarwanya arabatsinda noneho kugira ngo amushimire baha aho hantu izina rya Shango rya Rurenge so urumva ko 25,000 na 30,000 iryo gufa nuko amateka naho ngaho aho iryo gufa ribitswe niba ari mu bubirigi iryo gufa batoraguye niba ari mu za 50 54 bari 50 combien
bakavuga ko iyo niyo matematike itablete ya mbere calculatrice ya mbere ya matematike mu kwisi yose urumva 30,000 rero abantu babagaho ngaho ishango mbese iri hagana hehe iri hirya ya za vicumbi hagati ya Uganda na Kongo ariko ni kumupaka ariko iyo shango ishango iri mu gice cya Kongo aho hantu ni muri hariya za vicumbi ahitwaga kera ngo ni Rwicanzige iyo Lake Edouard Rwicanzige so aho hantu rero niho abakurambere bacu babaga bahiga mwayo mashamba yaho ngaho rero iyo umuntu avuga ko hari ahantu atari u Rwanda kuko ndi kugendera ngo ahahoze hitwa Ngoma hakiri mu Rwanda so hari abandi bantu babipinga bavuga hano ntago habaye mu Rwanda so natangire ku mazina nerekana ko habaye mu Rwanda kuko mbere yayo mazina nta yandi mazina yabayeho yo mu gihunde yo mu kindandi cyangwa mu rundi rurimi na hantu habakurambere bacu bahaye amazina abahunde batari baza kuko iyo tuza kubahasanga twari gusanga ndi mazina yo mu rurimi rwabo wenda niba batubwira ko kera bavugaga ikinyarwanda abo bahunde n'abandandi baza guhindura nyuma kandi ntibishoboka ntibishoboka so urumva ko iyo os di shango niryo gufa rifite imyaka myinshi cyane kandi aho ishango habaga abanyarwanda aho ishango habaga abakurambere bacu niba abakongomani bemera ko ishango ari inkongomani lost di shango e kongole kuki batemera abahabaye abantu bandikaga kwiryo gufa kuki batabemera ko ari abakongomani niba bemera ko nyiragongo ari kirunga cy'abakongomani kiri muri Kongo kikagira amateka Kongo kuki batemera uwo mukurambere wise iryo zina so ibyo bintu byose no gushaka kutorpia cyangwa guhindura amateka y'ahantu abahunde n'abandandi nariya ndi moko baje badusanga dukomeye kuko mu kiltir y'indyo zacu nizabandandi nizabahunde uretse muri iyi minsi batangiye gukora ku gafaranga kubera politike ya Mobutu yo kuduhiga n'ababirigi yo kuduhiga ngo batuzimye umundandi yaryaga ikintu bita lukondi lukondi ni supu y'intuza n'amarongorwa y'ibishyimbo niyo barishaga iki umutsima ubugari suko bari bafite ibindi byo kurya ngo barye ngo barishe ubugari amarongorwa nuko bari abakene ntago bari bafite ubutaka bari abakozi noneho kugira ngo babeho ayo marongorwa y'ibishyimbo twe twayahaga ihene tugateka ibishyimbo tukavana ayo marongorwa noneho boko nta kuntu bari bameze nta mirima yo guhinga nta bari baje nyine bakuyakuya nkuko umuntu umwe yabivuze bafataga ayo marongorwa bakajya kuyakoreshamo bakayahindura mu isupu bakarisha ubugari bwari ubukene kuko ntago bari batunze abahunde baryaga icyo bita umuranda umuranda ni ibi bintu biva mu josi iyo mubazi hene cyangwa inka bimeze nk'icyatsi kibitsi noneho ibyo bintu kugira ngo bumve basi bapfe kumira gatsima bumva agahumuro k'inyama batekaga ibyo bintu bagashiramo udutunguru n'umunyu noneho bakabigira ngo ni kiltire yabo hoya ntago ari kiltire yabo n'ukubera ubukene ahantu bari bafite ho guhinga ntago nta butunzi bari bafite ariko basanze twebwe nu le rwandophone comme Claude l'avait dit économie ya Kivu tugifite imbaraga batari baduca intege
nitwe twagemuriraga Kinshasa ibishimbo tukagemurira Kinshasa inyama tukagemurira Kinshasa buri kintu batari ba baza ngo batwirukane mu byacu Kivu ikitwa Kivu yacu ekonomia Kivu ntago yari yabandandi nkuko bimeze uyu munsi hoya ufashe iyi kampani y'indege twitaga VAC Virunga Air Company Virunga Air Company ntago yari indege gusa Virunga Company yari ikubiyemo n'ibintu bya tourism bya parke Virunga uyu munsi bayihaye uriya mubirigi Demerode ariko ntago yari ya Demerode azanye Virunga mumva ngo Virunga Energy ni company bambuye nyirayo uyu meti bitande uyu ngezayo urumva ngezayo nubwo afite urwo ruhu ngezayo ntago ari ikizungu ntago ari ikibirige ni ikinyarwanda ngezayo unifikishe hako ngezayo ungezeyo urumva rero VAC Virunga Air Company yari ya ngezayo abo nibo bakungu bari barigoma bakomeye hari ba Rwanda rugari nibo bakungu bari bakomeye aho ngaho igoma hari bano ba bantuza ngezayo mvuze ama hotel yose za hotel karibu zari zabo I Grand Lac yari abarandophone ekonomi yose investissement ibintu byose byerekeye ishoramari uyu munsi ni byabandandi ariko kera c'était nous ufashe aba ba mode makabuza nibo bari bafashe ekonomi y'igihugu cyacu ya province yacu ariko uyu munsi abantu bagashaka guhirika amateka cyangwa kuyahindura bagashaka kwereka ko etwe tutabayeho goma nta impact nimwe twari dufite kandi turi victime za politique uri ya boss wa cellphone ya telecommunication yitwa Gande ya uyu Miko aje hano vuba Miko ejo bundi Miko ariko urumva ko bose niwe wa mbere wazanye telecommunication muri Congo yose ntago ari kivugusa ntago ari muri Congo gusa muri Afrika nzima muri Afrika ari n'izindi pure Europe ntago yari fite telefone mobile ariko muri Congo iri mu bihugu bya Afrika bya mbere byagize telefone mobile merci kandi merci kandi Europe ntago telefone mobile bari bafite merci Oui. So turimo turagenda twereka abantu bari hano ko hari ahantu dufite uburenganzira bwo kwisubiriza kwigarurira dignité yacu twatakaje batwibye by force kandi ibi bintu baricaye nkuko Claude yavuze ko abandandi nibo bazanye ibi bintu niba mubona ngo bafite imbaraga uyu munsi bafite niba ubona bafite imbaraga n'amafaranga nuko government yarabakoresheje yabakoresheje gute abandandi après le rwandophone niyo tribu ifite majorite noneho tukiri hamwe bene wacu babahutu n'abatutsi turi hamwe le rwandophone twari dukomeye kuruta abandandi noneho kugira ngo batuganze bazanye ibintu byo gucamo kabiri Kivu bazana ngo Nord Kivu Sud Kivu na Maniema byari hamwe kandi iyo ni politique abandandi bazanye icyo gihe za election zenda gutangira babona ko election iziba ntago bari bubona amajwi kuko le rwandophone so majoritaire le hutu et le tutsi so bavuga kanze tukigabane wenda natwe tugumiyo ngiyo nabo twe turanga aho niho ibibazo byaje kuvuka twanze ko Kivu bayicamo ibice niho gouvernement centrale yakoresheje abandandi ibaha amafaranga kugira ngo baturwanye
hazibyo byaba Denis Paluku yari guverineri wa mbere kugira ngo baduhige habi intambara ya Kanyarwanda muri za 1963-64 muzi ukuntu bisha abantu za ntoto za hehe ibintu byakomeza aho ngaho batangira gukreya za milise kugira ngo baduhige bigeze noneho muri za 90 biba plus pire bibaye pire nuko twahunze batunyaga ibyacu tuza kuba impunzi hirya no hino none na nubu baracya koresha ubutaka bwacu imana yaduhaye parce que c'est notre droit légitime imana yaremye buri shanga iriha ahantu haryo twebwe hari ahantu na hacu barahatunyaze nous avons des preuves historiques nkuko nabyerekanye qui prouve que c'est notre milieu naturel na hantu iwacu ziri anyiragongo nta numunsi numwe zizahinduka mu kindandi ziri akivu na numunsi nimwe bazazihindura mu gihunde ira misozi yose naho hantu hose na numunsi numwe bazabihindura rero ikibuze igisigaye niki ubu baracyadukumira iyo tuvuze ewana turarambiwe mwaratwirukanye ubu turarambiwe mu nkambi twenda gutahi wacu bakadukumira noneho bagakoresha na babandi banyaza u Rwanda bakarwica bakaruhekura kugira ngo bavuga ngo ababo barahangana n'aba bantu kabisa katubashira imbere rero niyo mpamvu mubona abasore barahagurutse kugira ngo twisubize iwacu twisubize Goma yacu twisubize Kivu yacu twisubize izo za shango izo za ishango hose tuhisubize rero abantu bari hano mwumve ko hari ahantu na hacu ubukene dufite uyu munsi suko iwacu hatari ubukire kubaho nabi turiho hose mu nkambi aho twaba hose suko Kivu idakize Kivu irakize ariko se niki kibura kugira ngo twisubize iwacu abo batindi baturusha imbaraga abo batindi baturusha iki generation ya kera abasaza bakurambere ba papa bacu wenda nta bari peuple pacifique batita kwibyo bintu ntibashakaga kurwana bahitamo guhunga nabana babo ariko cette nouvelle génération nous devons nous prendre en charge debout twisubizi wacu murakoze cyane. Merci beaucoup monsieur Steve murakoze cyane kugwa ku kiganiro cyiza rwose. Ndumva wumva yumvise birumvikanye birasobanutse. Yego sinzi umuntu ukurikiye ni Kabego cyangwa ni James. Nakwihutisha nkagira vuba amazi nkagira. Yego Kabego uri Kabego ka Mwendo se urinde. Oya ari Kabego ka Mwendo. Gusa ndi Kabego demuyise kuzaganya arimo Kabego na Rwambura nkuko ubibona aho ngaruguru yewe rero ntagumvuka masisi cyangwa igoma gusa ndi umunyarwanda uzi amateka mu gihugu cyane amateka numvise hari aho nashaka kutabininga ahantu bavuze bashaka gusobanura ibice byandurwaho ok murakoze nanjye numvaga arimo nyiramubande ni byiza cyane kuba yitabininze noneho ndurwa ahantu yagize burya ndurwa hari mu Rwanda ntabwo ari kuvuga ngo ndurwa cyangwa igihugu gitandukanye n'u Rwanda wabigiranya ubundi mu Rwanda habaga bwana cyambwe ndurwa n'andi mantuzi twabigiranya nk'ubwo nk'uko bavuga za province rero abantu bagiye bavuga ngo ndurwa ngo hari muri Uganda ntago ya ntago hari muri Uganda hari mu Rwanda none nabagiye bakumuza ngo ku ntambara zo kugira kugarura u Rwanda ntago bavuga ariho nk'uko konkaringa cyangwa gutera igihugu n'ikigugu mu gifate ku bwa gihangomije nasize u Rwanda ari runini rwagutse rwagiraga muri Tanzania rwagiraga he nima muzasanga hari abantu bose bavuga urimo usangikirwa uvuga ikinyarwanda cyangwa se dialect z'ikinyarwanda n'ubujya mu bantu batuye muri hari abantu za Tanzania ya Victoria uzasanga bahaya niki bafite amazina umva mu za macumu nta amazina y'ikinyarwanda uzasanga hari imico myinshi duhuje nabo so hari ahantu rero ndurwe gice cyandurwa cyageraga kuri iyo Lake Albert ubu ngubita Albert yako cyera bahitaga gucyanzike kuri kiba kiza kugicanyiza iruko amazi yagira umunyu kandi cyane cyane iyo ari gihe cyageraga inubuza insinge nyine murazizi no locust zikagira zikaza kujya zikaremba hejuru y'amazi zagira kukwera munyu
zikagira nyine zikagwa mu mazi zigapfa nyine niyo bamba bakenga gucanzije so rero hari aho se hari kugira kuri hari ndo rwanyo cyo cyose bakitaganuye urwa cyagifite abatware bakiyobora nyine hari mu Rwanda rero n'indi n'andi mazina bavuye bavuga nyiragongo nyine nyiragongo ntago ari ntuza bashobora kuba bafite meaning nyinshi ariko indi meaning bikurikirana n'amateka y'u Rwanda cyane cyane mu bintu bijyanye n'imyemerere abanyarwanda bemeraga ko bavuga ko nyiragongo ubundi biva nko kushika kugongera kuguhura ushika cyangwa ugira iki bemeraga ko abantu bakoze neza imfura nyine zabaga muri Karisimbi Karisimbi bari barayubaga bafataga nk'ubutaka butagatifu bavuga ko Karisimbi ariho imfura ziba ziba zigira nyine zitarama zishimye zigira iki naho abantu bakoze babiye babagome bavuga ko bajya muri iki muri nyiragongo bagahora bagongera nyine umva ahantu utagira amahoro utagire n'iki rero abantu bajya ndakeka nk'igiswahili mwakomeje kuvuga ko gishobora kuba kiri mu ndimi zo muri Congo cyangwa zizageze muri East Africa nako muri kariya gace ka Congo y'Iburasirazuba kera hahoze ari mu Rwanda ibyo byaje kubunuza kugira cyane cyane kugiye cya ubushakara bwatangiraga nyine abantu bavuga ku ntuza kuri Swahili Coast nyine icyo gihe abarabu baza gucuruza aba bazaga bafite abantu babatransiretinya cyangwa se abasimuzi bazaga bavuga igiswahili abo ngani niko igiswahili cyisanze hari ahantu ubundi hari hose bavugaga ikinyarwanda so rero barwabugiri n'abandi bagiye kujya batera bya bitero bagiye ngo bagarure u Rwanda kuko u Rwanda rwari rwacisemo ibice nyuma yuko u Rwanda nuza yari yarusize yari yaruraza abanyarwanda nyine abanyarwanda bene kanyarwanda baje kugira igihe basa nkaho bata irage ryabo ikintu cyabungaga kuko ubundi ibyo bice byose tuvuga byayokaga u Rwanda byazaga gutura umwami w'u Rwanda byazaga kugira iki hari n'imihango yabaga buri gihe runaka yo kuza nko kongera kubyusa cyangwa se kongera kwibutsa gakondo yabo cyangwa se kongera gushimangira aka kazi ka muntu nyine aka kazi ka bugingo nyine inuza kuzirikana umuco wabo byose ubu ngo wabyita nk'umushyikirano nk'iki gihe ndiko nabyita wagira yanjye so icyo gihe hari abami bigometse baravuga ati ntabwo twagira ntabwo tuzongera kugira twe tuzagumana igihugu cyacu ntabwo tuzagira gutya niyo mpamvu wasangaga abo bami bayoboraga ibyo bihugu wasangaga bafite n'amaraso y'umwami w'u Rwanda cyangwa umwami w'u Rwanda rwa Gasabo wasangaga ari abavandimwe ariko hakunze abavandimwe bagera bakavuga ati ngenda ashaka kwigenga ni iki so umwami w'u Rwanda yafashe initiative yo kongera kugarura ibice nk'uko byahoze kongera kubyomeka ku Rwanda bundi bushya niyo mpamvu rero mwibazaga impamvu mwasanga abantu baho ngaho basanga bavugura ururimi rw'ikinyarwanda kuko n'ubundi abo bantu bari abanyarwanda ariko nuko bari baratariye wenda bavuga ko bari baratariye bakongera kagarwa kwiragira u Rwanda so amateka y'u Rwanda iyo umuntu agiye areba mu nkito z'amazina bita abantu cyangwa ahantu usanga harimo mesaje runaka ntago ikivu cyavutse gutyo ngo abantu bumve ikivu byavuye ku muvu urabona wabigiranye na geography abantu mize geography muzi ko hari ibintu bita ngo fault cyangwa ibintu ngo great lake cyangwa rift valley urabona ko kundi city isaduka igasanga itandukana aho hantu hatandukanye kazaza amazi rero abanyarwanda bavuga ko ngo babibonye biza baravuga ati aya babonye nyine ngo umuvu w'amazi ubwo yavuga buriya imisozi miremire cyane cyane mu birunga ayo mazi bavuga ko ngo ariyo yaje akagira ki n'imigezi yaho ngaho yari aho hafi ya kubera ko ubusaka bwitse akaza akirunduramo hariya akaza nk'ikivu nyine katafumbiga ikivu bahita babyita ikivu so rero abantu ntibakajya bashaka kuguruka amateka bashaka guhindura amantuza hari aha ubutaka bwari ubw'abanyarwanda hari mu Rwanda rero amadokima zirabyerekana yaba arizo z'abakoroni yaba arizo bashaka kwifashisha zihe gusa abantu bo bajya babizirikana nge nicyo nashaka kwinda vindinga murakoze kandi nakunze itopi mwazanye n'ibiganiro n'abaganiriye batanze ibiganiro byiza ni turimo turiga amateka menshi ntarinze murakoze urakoze cyane byose turabikora ko mu karere k'Uburasirazuba bwa Kongo gahora mu intambara abantu bamwe bahuze aribo banyira ubutaka bakaba barabaye abanyamahanga n'ibintu bibabaje cyane dukora rero ibiganiro nk'ibi kugira ngo tugarure ukuri tugarure umucyo ku bintu ibintu bimenyekane bisobanuke n'abantu bataka wenda batoya bataza ayo mateka bayamenye n'abashaka guharanira uburenganzira bwabo none baharanire bazi ukuri kose kuvuye imuzi kuvuye mu bushakashatsi cyangwa se kuvuye mu biganiro nk'ibi ngibi ni cyiza kuganira rero kuganira ni byiza cyane bitanga ubumenyi umuvandimwe ukurikiyeho ni James
Ya murakoze nabasuhuje by'ukuri mu hano harimo abantu bazi amateka kandi ni byiza burya kumenya amateka n'abatayazi nabo bakabasha kuyamenya kugira ngo wenda rimwe na rimwe intambara abantu barwana bajye bazirwana bazizi bazi n'icyo barwanira ngirebye ni ikibazo mfite ora nibaza inshuro nyinshi nabonyemo hano ari abantu bazi amateka cyane ya hariya za Masisi n'ahandi nibyo koko amazina ya hariya menshi yitwa mu Kinyarwanda andi bagiye bayahindura uko babyumva ariko hari ikibazo njye nibaza kihora kigaruka muri njye numva nibaza nshaka kugira ngo munsobanure ku bantu baba bakifitiye igisubizo amazina hariya ari Masisi na Rucuro 90% ntekereza ko yose ari mu Kinyarwanda ariko bikaba urujijo iyo wumva bavuga ngo Sheferi de Bahunde Sheferi de Banande Sheferi de Batembo gutyo ariko nkaba ntarigeze numva n'umunsi n'umwe hari Sheferi yitirirwa Abatutsi cyangwa se yitirirwa Abahutu simbizi ku Bahutu ariko naho ntekereza yuko nta Sheferi muri Masisi yitwa Sheferi de Bahutu kandi amazina hariya yose ari ay'Ikinyarwanda sinzi ngo byagenze bite kugira ngo amazina aba yitwa Ikinyarwanda ariko Sheferi zitwa izabo mwamfasha kugira ngo mbyumve niba hari uwaba ubifitiye igisubizo murakoze urakoze cyane muvandimwe Beni yari yabitubwiye uko byagenze uko bamaze gukwanga u Rwanda bagiye bazana abatware b'abanyamahanga bakaba aribo babategekisha abanyarwanda bakabitira iryo zina Beni wamusubiriramo niba utwumva ndabumva donc uko byagenze nuko umwami wategekaga hari yari afite abashefu abatware bategekaga muri Masisi za Rucuro noneho ababirigi bamaze kuhafata bamaze kuhagira ngo ni propriété privée y'umwami w'ababirigi kuko hariya abadage bo bari baharetse noneho bishaka ababirigi bavuga ngo tugiye kuhakata habe Congo abashefu barabyanga abatware b'umwami barabyanga babyanze abara ababirigi bararakara bavuga ngo ni mu byanga turabakuraho ubushefu tubuha Abahunde nuko byagenze ubwo rero kuva icyo gihe bagenda bagafata umuhunde bakazaka mutereka urategeka iyeriya yose akagace turakaguhaye nuko bafashe Nandeze bamuha ubwami bamwita umwami wa Rucuro doko ni ibintu ababirigi bakoze je ubundi kabisa ari uko abashefu abatware b'umwami banze gusuzugura umwami nuko banyaza umwami bamunyaze official mutya nuko byagenze sinzi niba byo bihagi byumvise neza murakoze cyane ndabyumvise biranasobanutse mu by'ukuri ntekereza ko intambara abantu barwana ziba zimwumvikana cyane kuko niba ari ikintu gikomeye mu mateka y'umuntu ni ukunyagwa gakondo kunyagwa history y'umuntu nicyo kintu gikomeye umuntu ashobora kurwanira ibinyejana n'ibinyejana ufashe icyo gihe cy'ababirigi ntisitera nta nubwo ari no mu binyejana bya kera ni ibintu bizwi ntekereza ko hari n'abantu bakiriho byabaye bariho ntabwo ari ibinyejana bya kera cyane ntabwo ari amasiyekere ya kera ku buryo wavuga ngo nta n'abantu bagihariho gutanga ayo mateka sinzi rero kugeza kuri ubu ngubu impamvu byirengagizwa yaba abasaza bakuze mu Bahunde bashobora kuba ababirigi baraje uwo mwaduko w'abazungu warabayeho abo basaza bakiriho bakaba batifuza kuvugisha ukuri kugira ngo abantu babane mu mahoro kugeza kuri ubu ngubu twe nta bantu tubanira nabi nta nabo twifuza yuko bahava tuvuge ngo mudusubize ibyacu oya icyo twifuza ni uko tubana nabo mu mahoro buri muntu akaba mu isambu ye ntihagire uwitwa umunyamahanga mu gihugu cye ariko kuri bo hari ibintu abandandi bakunda kuvuga ngo bulongo ya baba sinzi ngira ngo n'abahunde barabikoresha mu by'ukuri bashaka guheza bamwe kugira ngo bumvikanishe ku butaka ari ubwabo kandi ukuri bakuzi yuko baje vuba ayo mateka yose arazwi ni amateka atari ayo mu binyejana bya kera
ariko kugeza kuri ubu ngubu bakaba birengagiza ukuri, bakaba bifuza kugira ngo banyage abantu gakondo yabo, babanyage history. Icyo ni ikintu abantu barwanira ubuzima bwabo bwose, ahubwo ngo batakaze amateka. Ejo n'ejo bundi tuba impunzi, abana bacu bajya tubaza dukomoka he, ntaho ni mu nkambi nta handi, bizagere ku rwego nabo ubwabo batabona abantu babasobanurira bababwira amateka. Ni ikibazo gikomeye. Nsoza ntekereza yuko intambara turwana irumvikana iri noble, kuko turarwanira amateka yacu, kandi urwanira amateka ye ntajya atsindwa. Murakoze. Urakoze cyane. Icyizere kirahari ko bizasubira mu buryo, bizasubira mu buryo bitinde bitebuke. Iyo ntambara ihari muri iyi minsi niyo kugarura ukuri kw'ayo mateka, ukuri kwa identite, ukuri k'ubutaka, ukuri ko kugira gakondo, niyo ntambara iriho ubu ngubu. Kandi intambara kuko ari ukuri, abafite ukuri abarwana niyo mpamvu ubona iteka batsinda bari abantu abasore bo muri M23 AFC M23. Numva amaherezo y'inzira ni mu nzu, wenda bizatinda, wenda bizatebuka, ariko amaherezo nuko ibintu bizasubira mu buryo, kuko injustice ntizahoraho. Njye nicyo kintu nizeye, nicyo kintu nizeye, kandi niko bizagenda. Umuvandimwe, murakoze. Nashakaga byibuze umuntu waturangira nk'ibitabo bya Kanyamacumbi. Kanyamacumbi afite amateka maremare akandi akomeye muri Congo, kandi Kanyamacumbi yagiye ahura n'ibi bibazo ubu ngubu turi victime yabyo. Yagerageje guhangana na segregation i Kinshasa, bamubwira ko ari Umunyarwanda, ariko bitewe n'uko yari akomeye umuntu nka Musenyeri muri kiriya gihe, hari ibitabo yagiye yandika. Ibyo bitabo rero byadufasha gusobanukirwa neza amateka y'iwacu, cyane yuko Kanyamacumbi iyo umuvuze muri deba zose zijyanye na denial ya existence yacu mu mateka ya Congo, ubona yuko usa nk'aho ubatsinze. Kanyamacumbi afite izina rikomeye. Ikindi wenda mwatubwira nk'amateka ya Kanyamuhanga, umuntu wabu yazi Kanyamuhanga, nawe yabaye guverineri wa Nord Kivu, nabonye ndimo kwamushima ko yayoboye neza. So umuntu wabu uzi amateka yiwe yatunyuriramo bikadufasha, kuko Kanyamuhanga yakoze ibikorwa bikomeye. Ariko njyewe ntabwo mbizi neza, ariko nigeze kubona umutipe w'umukongo wandika cyane amateka ya Congo uba mu Bufaransa, yigeze kuvuga kuri Kanyamuhanga amuvugaho. ariko nabonye andi moko uburyo mwapreciatinga, numva ngize amatsiko yo kumenya ese byagenze gute kugira ngo wagirirwe icyizere, yari muntu ki. Umuntu waba ufite biografi yiwe rwose yadusangiza se Kanyamacumbi byagenze gute, urugendo rwe rwo kuva ku buyobozi byagenze gute, nako Kanyamuhanga. Murakoze ko n'umuntu wari ufite amakuze cyane. Matore, nifuzaga kuvuga akajambo gake. Yego. Okay. So numvise abantu hari ukuntu badashaka ko dukoresha ijambo conquête. Hari ikintu sinzi ukuntu kera batwigishije conquête ntabwo ari ijambo ribi. Kera habagaho imiryango, nk'uko mwabivuze, imiryango ikaza kuba clan ikaba ubwoko, ibintu binini. Mbere abami batariga organisation, abantu babaga banyamwigendaho buri umwe ukwe. Alors kugira ngo bashyireho ubwami bukomere, habaga gukonkerire. Ifo gukonkerire ntabwo ari ijambo ribi. Hari Afrika yari free, bambe si Afrika n'isi yose yari free, ku buryo n'aba Canada n'ubu ngubu dutegekwa n'Ubwongereza. Ntabwo muzi ko hano Canada, umwami wa Canada ari Ubwongereza, se yaraje akakonkerir Canada, asanga aba First Nation, aba autochtone biyita ngo ni Bakanata, niba ari Canada, baravuga ngo yageze ahantu asanga umugezi, babaje ngo hano nihe ngo umugezi witwa Canada, bahita bayita Canada.
abazungu to conquerir abami bazi ubwenge abagabo bari bazi ubwenge bakomeye yaragenda akavuga ngo okay ariko ubwo urumva ko bari batoye umwami w'umuryango ariko aravuga ngo reka twagure espace akagenda agakonkerera imiryango ikayoboka ntabwo ari kibi ni ibintu normal niyo mpamvu natwe kuri abavuga ngo twaragendaga ejo bundi hari umukobwa w'umuhondekazi uherutse kuvuga ibintu byiza niba ari Bauma nde naramwumvise aganira mu kiganiro kimwe Kinshasa ariko ngo sizi impamvu muvuga ngo abatutsi abahutu n'aba etranger ngo twese tufite iyo twavuye abandi baragiye bageze hari butembo bazanye n'abakozi bazanye n'abakonjo abakonjo nabo bari bafite aho Afrika buri muntu yajyaga hashaka ushaka aho guhinga abatutsi bashaka aho bashyira inka zabo abahutu bashaka aho bahinga twese tugenda aho ukunze ukabaho umwana wawe yahashima wowe wahashima umwana ntashime agakomeza imiryango igatandukanye ariko haje kubaho organization y'abantu bazi ubwenge b'abami bakora ibyitwa reconquête ntabwo ari ijambo ribi ntabwo ntabwo ari urwanda rufanya conquête gusa ni si yose abami bose kugira ngo ugire royaume ifale conquérir ni bi normal kandi Afrika ari free ni ukuvuga ko abazungu baza bagasanga deja wowe ushaka conquérir hariya ni wawe niba wabami b'u Rwanda bakwasha conquérir kugeza hehe hari wabo kugeza za Karagwe kugeza aho bari bafite za iriya za Uganda za Gisoro hose hari wawo Masisi yari yabo niyo mpamvu batarenze bagende barengeza Kanyabonga barengeza Ibunyanga hariya walikane no bagarukiraga aho bashaka barahakonkera bahagira iwabo abantu barishima baranezerwa babona organization bashyira mu bwami ntabwo ari bibi cyane ahubwo icyo ikibabaje ni ukumva ukuntu abantu baje baturusha imbaraga baratwirukana badukura iwacu n'imbaraga umwami yakoresheje noneho wenda nibyo mpamvu tugomba gushimira bari abana Makenga Mventura bavuga ngo tugiye kurwanira nidushaka dupfe twagomba guhagurukira rimwe twese tukabafasha ntiducagaguranemo kuko dufite ibintu bikomeye kumva batwaka gakondo njewe njavuga ngo sinzi impamvu u Rwanda rutahaguruka officiellement twa abana b'iwacu barahagurutse bajya gufasha u Rwanda rwamwe kubishyura rukabafasha ibiba bikaba kuko iwacu ni kurwanira gakondo yacu buriya dufite amabanga akomeye umwami impamvu tutamurwanira tutamufasha reka mbabwire ibintu yakoze bikomeye yageraga ahantu akashyira amasinyi twe dufite amasinyi dutinya no kubivuga ngo batagera ababyumva bakajya kubimenagura biriya buriya biriya muvuga ngo birenge bya Ruganzu ntinya no kuvuga iryo jambo kuko nzi yuko hari ababyumva bakiruka kubimenagura ariko ubundi nkamwe abantu bafite imbaraga twagomba guhaguruka tukagenda tugashaka ba archeologue bakamenya uzi ko yasigaga lesinyi ahanyuze hose donc akagenda kirenge cya Ruganzu c'était pour montrer ça c'est montrer hari ni kibuno cya Ruganzu wacu twebwe dufite umugezi kabisa ufite aho yicaye imbwa yenye ziranywa ngo iyi ni ntozo donc akoboka nini zari imbwa enye donc hari utwobo dukurikiranya ngo intozo kuko imbwa ntizagomba kunywera amazi mu mugezi aho umwami ari bunywere noneho bayora amazi bayashyira mu myobo imbwa zinyweraho ntizagomba gusangira na mwana ku mugezi wacu ku rutare n'ubu birahari igisoro kigeretse iwacu kirahari hereza mabuna abana bacu barahari nuko mbivuze ubwo birababaje bagomba iriya ni ibintu twagombaga kugarda très jalousement iki agakora donc c'était à l'âge de la pierre taillée kwari dufite abantu bazi ubwenge bagendana n'umwami akagera ku rutare rw'umweru bakarufukura bagakora imyobo igisoro
kikagereka n'utwo tubuye n'uyu munsi birahari ahubwo mutabare nyine kuko buno kameme turabize natinyaga no kubivuga ko naravuga ngo umunsi nzabona kanya nkabona umuntu w'umwarkeologe abantu babishowe please dutabare tubifotore tubyandike tubicunge ya ni nako kantu ashaka kongeraho merci urakoze cyane Benny wena tuzashaka igitubisubizemo ibyo by'imiryango arabaze ubu bituma ntago ari umunyamahanga yari umuvandimwe wabo bose bari bamwe yari setera meme famille n'ikimenyimenyi bavugura urimi rumwe icyo siyo topike turiho turacyari kuri topike yacu ya Goma ubwo uyu muvandimwe yari warutubajije tumubwire akuri ibitabo bya Musenyeri Kanyamacumbi kwatazi Kanyamacumbi Kanyamacumbi yari umuntu mu Rwandophone cyangwa se ni mu Nyarwanda wakati y'umupaka iwabo ni muri Rucuru mu Ijomba akaba ari umuha yari Musenyeri ukomeye cyane wari president aga community y'abanyarwanda bo muri Congo inkuru mbi yamubayeho nuko yaje gusohorwa mu nama nkuru ya Congo mu gihe habayeho ibintu byo kwanga abanyarwanda n'abari 93 ahari cyangwa 91 sinzi umuntu ubizi neza yaza kubimbwira Claude ashobora kuba yagiye baramwanze muri babyitaga muri Conseil National Souverain bamwakora kuko avuga ikinyarwanda baravuga ngo ni umunyamahanga kandi iwabo ari mu Ijomba ariyo gakondo yabase na basekuru ari umuha w'Ijomba murabizi ko Jomba iriya muri Rucuru ari yabaha kuva kera nicyo kintu azwi ariko ni umushakashatsi yari umuhanga n'umwanditsi wabajiraho yakora ibitabo bye haranunzi wabikura muri Yerika muri biblioteka ushobora kubisoma ibitabo bye sinzi ko babiguha ngo bitwara ariko muri Yerika mu gitabo cye kinini cyane cyiza cyane naye dari ngifite barakinyi bariko nziko gihari cyo gitabo uzaje muri biblioteka yari kuzakibona hanyuma kubyenye na Musee na Guverneri Kanyamuhanga ntago mfite done zose nabona biteguye wenda niba hari undi muntu watwunganira kuri Kanyamuhanga gafundi yatubwira nziko yari umuguverneri wano rukivu mu Rwandophone yari umuguverneri mwiza na udateguye sije kumuvugaho ubwo ngubwo sinzi hari wacira ku mayanga atubwira mu magambo magufi Musenyeri Gacumbi yari nde Kanyamuhanga gafundi yari nde yabagize neza nibyo ngiye nababwira ubu ngubu uyu muntu ari gushaka kuvuga bikamunanira iwabo w'abantu halo ego murakoze ngize imana ndabafatishije nari mfite ibibazo bya rezo ariko ari byo nagiye nkurikira mwakoze cyane kuba mwazanye space uyu mudamu niyo ari umukobwa witwa Beni nawe uri gusobanura neza amateka nawe turamushimira cyane ni ibintu bidakunda kuboneka cyane ku gitsina gore na kano keza cyane ariko nagira nanjye kano okay ni n'interpretation yanjye ku byo Beni yaravuze ati ngabanya aba ngo habagaho gukonkira hakaba hari abandi basobanuye bati ngo so gukonkira ahubwo no kwigarurira icyo nanjye nakongera aho ngaho kwari ukwigarurira ku iyo mpamvu injire yatanze muri za Canada n'Ubwongereza yari konkiranse ariko aha ngaha mu Rwanda byari ibintu spesiyali ni ukuvuga ko abantu bari batuye muri utu duce rwose ubwami butaratangira kugenda bwigarurira aho hantu hose n'ubundi muri ibyo bice hari benshi bavugaga ikinyarwanda bakomokaga kuri abo bami niyo mpamvu niyo ugeze za Rucuru za Masisi uhasanga Bega uhasanga Basinga bakatiwe ubutaka bahatuye mbere y'abakoloni mbere y'abakoloni na mbere y'abami kuhagera kwagurura u Rwanda wasanga ayo moko bose yose wasanga abanyiginya n'abandi bose ubwo ngubwo baba bazabe ibisekuru bakakubwira ko rwose nahangaha ubutaka nahangaha nahandi tuzi nahangaha bakomotse
ariko babaza yo moko niho ugasanga barahura nabo mu Rwanda kandi nawe nawe Ben yabyivugiye buriya ku discussinga n'ikintu kiza cyane yabyivugiye harawa mubajije igisekuruke hari igisekuruke cyo hejuru yavuze sinibuke icyo ari cyo uhera kumubwira ko ni kimwe nabo bo mu Rwanda kandi nawe yisakora ruwo hakurya yari uwo hakurya aho ngaho urumva n'ubundi aho hantu abami bageraga bagendaga bigarurira n'ubundi habagabo batware nk'uko mwari mwabisobanuriye cyangwa abami baho bakomoka n'ubundi kuri abo bami b'u Rwanda niyo mpamvu usanga bari basangiye aho bafataga rero barahigaruriraga so kuva ko basangaga bavuga ikinyarwanda abavandimwe bwari uburyo bwo kwigarurira so kuhakonkira rero nta diferanse irimo murakoze cyane urakoze cyane n'ubundi Beni yavuze ngo abami barahiko kisaga kandi na Beni nawe ubaze ibisekuru bye nawe aragenda akagera ku mwami Beni abo bami ni bene wanyu nawe kuri umushambokazi bose n'ab'ibwami yego ndabyumva ni byiza wabugaga ahubwo kwagura urwanda amaraso amwe n'amaraso amwe abo umwami banyabashima mu Rwanda bose ngo umwami waguye urwanda icyo kintu ntago mukizi turakizi turakizi wala pesa kwagura urwanda ni nka kutete ni bimwe c'est pas mal ubundi byabaga tubyita kugarura no kugarura ntagari kwagura no kugarura urwanda kubera ko arabaze byose byari igihugu cy'umuntu umwe se w'abantu bavuga inyarwanda n'umwe iyo twayiganira inshuro nyinshi ntabwo ariyo tugiye turiho uyu munsi wenda abantu bavuga ikinyarwanda bose utagendeye kuri repubulika y'u Rwanda no hakurya y'imipaka umuntu wese uzumva avuga ikinyarwanda wamubaza ubwoko bwe akakubwira ngo ni umugesera akakubwira ngo ni umubanda akakubwira ngo ni umushambo aya moko y'abantu bavuga ikinyarwanda umuzigaba umwega umukono abo bose arabaze sekuruza n'umwe se wabo se ubabyara bose n'umwe niba bavuga ururimi rumwe bose ni bere mugabo umwe none se ko muteze n'ari umushambo w'umuhima aya kwitwa abahima bivuze abatutsi abahima n'abantu borora ariko abashambo nagusaba ni igisekuru cyawe kuri gahaya wabuze kugera kuri gahaya sibyo yego turi bene igisekuru bya gahaya rero urebe ahurira n'umwami w'u Rwanda kangubwira ibisekuru bine nabigusobanuriye kangubwira wabuze niruka kangubwira ibisekuru bya gahaya wumve nikiri na nyina Rudahigwa no kwa gahaya nyirakuru nako nyirakuru n'umushambokazi nyina wa kankazi n'umushambokazi reka ubwire ibisekuru byo kwa gahaya iwanyu umenye isano ufitanye n'abami b'u Rwanda ni bamwe muri bamwe ntarabikubonera reka iwabo harimo harazamo nyiramubande sinzi ko wagabanya volume